ngiye kumva numva arankubise mpita mpanuka ngusha urutugu rw'ibumoso ngiye kwa muganga bambwira ngo igufa bita mu gifaransa clavicules ngo ryamenetse. Uyu niwe uvuga ko yagiriye inama umukire bikaza kurangira aviremo gukubitwa n'umukire akaba yaravunitse ku rutugu. Yitwa Bizimana Lewo wo mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyamabuye mu kagari ka Gahogo. Avuga ko icyo yazize ari uko yagiriye inama babona Mpoze Pererine umugabo ufite akabari kitwa Amikusi, aho uyu mugabo ngo agiriye inama nyirako kabari uko yakagura ubucuruzi bukagenda neza. Hanyuma uwo mugabo akaza kurakazwa n'inama uyu yamugiriye ngagahita kubita uyu nguyu. Uyu ni Kavuga. Ibyo bya business ye twayiganiriye none igihe kiragera ndamubwira nti ufite abakozi beza, ndamubwira nti aba bahungu nanjye mfite akabari, uyu mukobwa n'uyu muhungu mfite akabari nanjye nkoze business nabagura nabatwa. Icyo narakivuze niba icyo cyo cyamurakaje tukimara kuvuga amagambo yerekezaho ubwo bindi byakoreye kumva numva ndi hasi numva ndakubiswe. Noneho mpamagurutse ndavuga asigaranye n'abakozi bene twari dusigaranye bonyine. Noneho ndavuga nti noneho nshobora no gupfa. Mitamanuka nirukanka. Uyu ni umukire mu bandi bakire bo iki gihugu mu majyepfo ntiyarenga umwanya wa gatatu. Ikibazo ni iki? Ntabwo ndifuza ubutabera buboneye bubereye rubanda. Lewo arakomeza asobanura uko yakubiswe n'uwo mukire. Ubwo uyu ngo yihaga kugira inama uwo mukire ufite akabari kitwa Amikusi, amugira inama amusobanurira uko yakwagura ubucuruzi bw'aka kabari bugatera imbere. Tuganira ngiye kumva numva arankubise nkubita urutugu hasi ngiye kwa muganga bambwira ngo igufa bita mu gifaransa clavicules ngo ryamenetse. Ngo barimo baramvura 100% kandi je mw'iyi minsi nikoreraga niroberaga nkagenda gafata umuntu akampa imodoka ye nkayitwara ahantu naza kanyishyura. Ikibazo yahuye nacyo Lewo yarakubiswe akubitwa na nyiri ibi bikorwa bya hano. Amaze gukubitwa nyiri kumukubita ntiyagaragaje reaction yo kugaragaza ko ibyabaye wenda byamutunguye. Ntiharagiye aricecekera. Umuvandimwe murabizi hashize amezi 3 apfushije umudamu. Yari afite inshingano zo kurera abana. Ku ruhande rwa babona Yewe nigeze nkora ibintu by'uburara byo kwiba. Uyu muturage yitwa Ntakirutimana Rufani atuye mu kagari ka Pera ko mu murenge wa Bugarama mu karere ka Rusizi. Avuga ko kera kiri umwana yiga mu mashuri abanza yabifatanyaga no gucuruza mu isoko, ariko ngo icyo gihe ari umujura ruharwa. Gusa ariko ngo yaje kubireka nyuma yuko yari amaze gufungwa afungurwa hawe imbabazi na Perezida wa Repubulika. Kuva ubwo ngo yahise ashaka uburyo yatangira kwiteza imbere. Uyu rero avuga ko nyuma yaho atangiye kubona ku mafaranga ngo yaje gutungurwa no kubona abantu baje iwe bamubwira ko araho mu nzego z'umutekano maze bamuta muri yombi. Icyakora ngo yagerageje kubaza mubwira ko ngari kuzira ibyaha bye bya kera. Kukarambo mamaramo ibyumweru kukarambo nabo ni brigade baramukifu ara ikamembe ama kuva bamfungiramo kimwe no kumfungiramo icyumweru kimwe babarafite bakumfata abantu kuri apedike nabo mpamara ibyumweru 2 ni mu nzererezi. Uyu rero avuga ko abo baza kumufata bita inzego z'umutekano bamusabye kubaha miliyoni 1 y'amafaranga y'u Rwanda. Gusa ariko ngo yemera kubahereza 500,000 aya yo barayanze. Uyu rero avuga ko ngakurikije uburyo bari kumugenda runono ngo yahisemo kwishinganisha ngo ejo hatazagira ikizamubaho cyangwa se ngagahimbirwa ibyaha. Nje kubona baba polisi nabwo baraje ngo bafashe ubushize bantwara baje ari 3 harimo no Fulgence nyine ko na kamera za kwisuko zarababonye. Nje kumva bahagazwe mu muryango nafite abakiriya barambwa ati babwira umuhungu ngo uzana amapingo ngo tumwambike. Nubwo nabonye umuje bafite banye ko gushira ibandirukanse baze kwirukanga abanyukanga isoko ryose imvuri kugabanya isoko ryose banyuka akuramo n'imbunda aravuga ati nkuhagarara ntakurasa. Ndavuga ati ndi kwiga nushaka undase nge nta kintu nakoza komeza nyirukangaho tujye mu mudugudu wacu bari kunyirukanga bari bafite n'imodoka rire ya Vigo y'umukara isa nikake. Ariko muri iyo minsi nari nishe Fulgence akaza gafata umugore akamubwira ati nambata y'amafaranga ngo miliyoni ngo nimba atari uko ngo ibibazo bizakomeza ku nzira. Byageze umugore abayize mu 500 mu 500. Uwabatari bwamenyekane bishe umurambo we bakawutaba mu isambu y'umuturage witwa Munyaruhara iri mu murenge wa Ruhango mu karere ka Ruhango mu kagari ka Rwoga. Nimbarushimana Tadeyo w'imyaka 32 y'amavuko warutuye mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma mu kagari ka Gahombo, ariko wakoraga umwuga w'ubunyonzi mu mujyi wa Ruhango. Nageze ahangaha nsanga ngo bahiciye umuntu akobo bacukuye ahangana urakareba urabona ko umuntu bacukuye umwobo hano wagira ngo
ni nk'ihene bashyizemo abantu baraduhohotera. Ubu urabona nkawe baguteze mu nzira, reba ukuntu bacukuye hano, nawe urahareba umuntu bamutabyemo barenzaho ifumbire, nawe uri kubireba. Kugira ngo bimenyekane, umukuru w'umudugudu wa Kabambati n'abandi baturage bavuga ko babonye amaraso menshi bakayibazaho bayakurikirana akabageza ahantu bigaragara ko hatabye. Bitabaje inzego z'umutekano basanga harimo umurambo. Basanga abo muri RIB babwiye umuntu ngo araza isuka yigize ibyo bisaso. Twigije ibisaso dukuruye tubona akaboko, tubona n'amaguru, tubona igihimba kindi, ariko umutwe ntabwo twabonye. Ntabwo aravamo neza, ntabwo baramukuramo neza. Bavuga ko bagiye kuzana abashinzwe iperereza bakagira babyikorera. Kumenya imyirondoro y'uyu wishwe byari byabanje kugorana kugeza igihe Mukandinda Bernadette wo mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma aje mu karere ka Ruhango avuga ko yaraye abuze umugabo we wari wagiye ku kazi tariki 29 ntatahe. Mu gusuzuma asanga n'umugabo we wahiciwe.